Neza mwese nshuti bakunzi ba Muhato TV, tubazaniye ubusobanuro bw'amazina yanyu mwaragiye mudusaba. Njye mwumva kuri mikoro nitanga nshaka Eric Manetsi, mbazaniye ubusobanuro bw'izina Divine ndetse n'izina Sylvie cyangwa se Sylvia. Hari abantu benshi baba baragiye muri komenti bakadusaba aya mazina, ntabwo twabatenguha mwebwe mwayadusabye. Nawe fata agakayi n'agakaramu wandike ahantu iri zina, kuko ushobora kuzaryita umwana wawe cyangwa na ukabyumva ari ryiza ukaba wanahinduza ukaba waryita. Reka duhere ku izina Divine. Divine ni izina rifite inkomoko mu rurimi rw'igitaliyani, aho risobanuye umuririmbyi ufite ijwi rihambaye. Bimwe mu biranga ba Divine ni umukobwa utuje uzi kubana n'abantu. Divine ntabwo ajya yirengagiza umuntu azi, yisanzura kuri buri muntu wese. Ikindi kandi ngo Divine ni umunyembaraga kandi uzi kwihagararaho. Divine ntahisha amarangamutima ye. Mu rukundo Divine ahita akubwira ko bizashoboka cyangwa ko bitazashoboka ako kanya, mbese bivuze ko azi kwifatira umwanzuro. Biba bigoye kugira ngo ubone ajarajara ku bahungu, n'iyo yabikora yirinda kugira uwo abigaragariza. Agira inzozi nyinshi muri we, aba yumva ko azaba umuntu ukomeye. Ikindi kandi Divine agira umutima w'impuhwe, akunda ikiremwa muntu. Mboneraho no gusuhuza abantu bose bitwa ba Divine, aho muri hose mukomeze mukubwe neza. Reka dusimbukire ku izina Sylvie cyangwa se nyine Sylvia nk'uko twakomeje kubyumva. Sylvie ni izina rikomoka mu kilatini, rikaba risobanuye ukomoka mu ishyamba. Bimwe mu biranga ba Sylvie: akunda kubara inkuru, ni umuntu woroshya ubuzima, akumva ko yagera ku ntsinzi mu buryo bworoshye, ni umuntu ukunda ibyo akora, kandi ni n'umuntu ukundwa, uzi kuganira n'abandi, agira imbaraga n'umwete ku murimo we, ni umunyakuri, ntabwo ari umuntu wicisha hirya no hino igihe hari icyo ashaka kukubwira. Sylvie nubwo ahora yisekera, iyo umukoshereje amera nk'intare, akaba yanarwana, azi kwiyitaho cyane. Sylvie kwambara neza no kwishimisha nibyo bintu aba ashyira imbere. Ni umuntu udatinya gutanga ibitekerezo, kabone n'iyo byaba bidahwitse. Aka kantu nta kantu keza cyane, abantu mwese mujye mugakurikiza, mujye mwishima gutanga ibitekerezo byanyu, bizajya bibubaka rimwe na rimwe, bibatambutse ku rugamba rukomeye. Ayo mazina niyo twari twabateguriye. Nawe niba ushaka ko twagusobanurira izina ryawe, jya muri comment